Wowe bakwita nde? Bahita Fighter Strong man. Let's go. Nzaba subscribingaho. Nzaba siterubingaho man. Oh man. Amakuru se? Cyane neza. Ko ndaherutse kukubona muri quartier se? Cyamani njye nari naragiye mu birwa man gusengera abantu bafite ibibazo. Banyita The Hope, nkora kuri Web TV. Wowe bakwita nde? Bahita Fighter Strong man. Hano Come on, man. abantu bose baranzi yewe. Pastor? Bishwange ubwo sinzi ukuntu wowe utanzi. Ye bakanyita The Hope. The Hope. The Hope. Ukora ku yihe Kuri televiziyo? We Wave TV. Wave TV man. Bivuge neza, Wave TV. Wave TV. Wave. Ufite telefone se? Hapi man, ntacyo byaje kwanga tu. Byaje kwanga. Eh. Okay, noneho hari ikintu ngiye kukubwira. Hanyuma nugishobora ndahita ngenza ute? Ndahita guha telefone nziza. Ya smart. Smart, ongeraho iPhone 11. Iyo ndayikoresha. Eh? Man, ntabwo byananira kuri smart tu. Na Okay. gatushe man ndabikora. Noneho ikintu ngiye kukubwira cya mbere, abantu bose bari kudukurikirana icyo kintu barakizirikana, sibyo? Bakizirika. Babakizirikana. Ngewe turava hano kuri kamera maze kuyiguha telefone, sibyo? Okay, twagiye. Ugiye kuvugira ijambo ti kuri Wave TV nimumpa telefone nzaba subscribingaho kuri iyo telefone yanjye muzaba mwampaye. Twagiye. Byonyine. Byonye. Kuri Wave TV ni mu matelefone. Ehe. Nzaba superikatingaho man. Oya, bisubiremo neza ngo. Nzaba Oya, nzaba subscribingaho. Nzaba siterubingaho man. Got him. Got him. Sa Sa bu sabdiribingaho man, nta bintu ibyo ngibyo ni ibintu biba.